Africa. Love, love Africa. Love, love Africa. Banyafurika, dukundane, tubane amahoro, tureke intambara. Peace, peace, peace. Haha Ubwenge TV. Bahaha Ubwenge TV, twongeye kubasuhuza, ni akagaruka. Turi kumwe n'icyamamare, Last umuhanzi Boston. Last Boston. Last Boston. Yeah. Turakwakiriye, karibu mu Murakoze. kiganiro cyacu tugezaho abakunzi bacu cya buri munsi. Nubwo turi mu bihe byo kwirinda COVID, ariko ntibibuze ko twakwakira umuhanzi, icyamamare, ngo atuganirize, atugezeho agashya, atugezeho ibimuri ku mutima. Ukunze inkuru zacu wakora subscribe, ugakora share na comment. Last Boston, turakwakiriye kuri televiziyo yacu. Murakoze cyane, muntumiye mu gihe cyiza, muntumiye mu gihe cyegereza ivuka ryanjye, ko ubundi nizihiza anniversaire ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu. Buri mwaka mba nizihije anniversaire. Ikindi cy'akarusho ni uko ku itariki 11 uba ari umunsi w'abarasta. Rwose nejejwe no guhuza na Kazubwenge TV, rwose munyakiriye neza kandi. Mwatangira mutwibwira. Ubundi amazina yanjye banyita Nizeyimana Jean Bosco, ariko izina ry'ubuhanzi banyita Ras Boston. Urakoze cyane. Turitegura umunsi wa Rastafari. Ni umuntu ukomeye cyane twemera, one love. Ubundi Urukundo, urukundo. Cya Rasta. Tubwire muri rusange ubuzima bw'abarasta bimeze bite, nkatwe tuba tutabizi, tubwire natwe. Ni ukuvuga ngo Rastafarianism ni rumwe mu rugingo rw'ingenzi rugize ubuzima bwanjye nk'umurasta. Ngomba kubaho nk'umurasta. Ubundi Rasta ni umuntu iteka icyiza cyose ushobora kukirabariza kuri Rastafari, kuri Rasta, kuko umurasta ni umuntu wicisha bugufi, ugenda inzira zose, ashobora kubana na buri wese kandi koko bakabana byiza. Ubundi ariko intego yacu nyamukuru ubundi ni amahoro n'urukundo mu Rwanda. Urakoze cyane. Tukiri aho ngaho, musanzwe mukora, twamenye ko mukora imirimo y'ubuhanzi, mumaze gusohora indirimbo zigera kuri zingahe? Indirimbo mfite ni nyinshi cyane, kuko tunicaye hano tukaziririmba, ubwo byadusaba ko tuzinduka. Maze gukora indirimbo zigera kuri 36, harimo indirimbo 10 zanjye ku giti cyanjye n'izindi ndirimbo zigera kuri 26 nagiye mbonana n'amatsinda atandukanye. Ndumva mfite indirimbo nyinshi cyane gusa. Nkunda abarasta. Nkunze kubona murangwa no kuba mufite amadreads. Ariya madreads asobanuye iki muri rusange? Ubundi ziriya dreads ni ibintu biri nacyo, ibintu biri naturel biranga umurasta. Aya ni amateka tugendana nayo. Aya mateka akunda kutwibutsa cyane cyane nk'abarasta mu gihe cya esclavagisme, mu gihe cy'ubukoloni. Kuvuga ngo hari ukuntu bajyaga bajyana abesclave muri Amerika n'ahandi hose ku isi, ugasanga umuntu ntabona umwanya wo gusukura umutwe, wo gusukura umusatsi, wo kwiyogoshesha n'ibiki byose, bigatuma imisatsi itwereraho. Iki cyose kibaho ari nk'urwibutso, ni ikimenyetso. Rwose tuganirize ku bijyanye n'ubuzima bw'abarasta. Umwanya urangira inshuti nyinshi z'abarasta, harimo Rasiga utuye hano ijuru itumba. Ese habaho kurecruita cyangwa ni ubushake bw'umuntu bikamuzamo, ni impano? Oya, ntabwo habaho kurecruita. Ubundi Rastafarianism, bajya bavuga ngo umwana arivukira. Buriya Rastafarianism, umuntu arivukira, sibyo? Ukabaho ukavuga uti: "Se runaka ko mbona ukuntu abaho bitabangamiye ikiremwamuntu," sibyo? Ukavuga uti: "Nanjye ngomba kugenda nkawe." Byazi bikunze muri kamere zacu, buri wese agira umuntu agenda nkawe, sibyo? Niyo papa aba yaragendaga neza, ajya babona ukigenda nka. Nanjye ngomba kugenda nibura umunsi wose uburyo ngomba kubana n'abantu n'ubuzima. Ndavuga ati reka. Abarasta bagenzi bawe ndetse n'abandi muri rusange dukunda uburyo uyu munsi tumaze kwizihiza umukurambere wanyu ari wowe Naho abarasta nabashishikariza cyane no kubona abandi, kugira urukundo, gukomeza kureba imbuto nziza y'itegererezo. Ibyo batucikamo ko dukora niba ari byo batugumamo gutanga umusaruro mwiza n'imbuto zibonetse igomba kuba kubera icyitegererezo isi yose. Murakoze cyane. Namwe.